babonye ko hari abantu bari mu igaraje uwitwaga rekeraho uwitwaga rusanga anywe wari uturanye n'ababikira hano ruguru bamwitanga nyiramatwi y'uwumva icyo gihe sinzi indirimbo yahimbye yitwa nyiramatwi yumva bakunda kumwitanga nyiramatwi na judashefu witwaga rekeraho n'ababikira babiri seri kizito na jeturuda baramanukanye bafite utubido tubiri utwarimo esanse nibwo batwitse igaraje bahereje uwitwa byombo kasuka ku igaraje rirashya abantu baheramo ubumutsi kandi wa tariki eshanu gicurasi mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na kane umukuru w'ikigo cy'ababikira isovu ni sereje returudemo kangango yicishije abatutsi banyuma bari barokotse ubwicanyi bwo ku itariki makumyabiri n'ebyiri na makumyabiri n'eshanu mu mwaka w'igihumbi na mirongo icyenda na kane muri monasteri y'i ubundi iyo monasteri y'i sovu yari yababikiraho umuryango w'ababinedigitini ubiherereye mu karere ka huye rero i guhera ku itariki ya cumi na karindwi mata mwaka w'igihumbi na mirongo icyenda na kane hahungiye abatutsi barenga ibihumbi icumi bihisha mu mazu atandukanye y'icyo kigo cyababikira harimo no mu ivuriro bicwa mu byiciro bitandukanye guhera ku itariki makumyabiri n'ebyiri mata mwaka w'igihumbi na mirongo icyenda na kane impunzi z'abatutsi zatewe mu bitero bitatu interahamwe zabanje gutera ku kigo nderabuzima impunzi zari zihari zihungira mu igaraje ryacyo interahamwe zafashe icyemezo cyo kubatwikira ari bazima sereje leta urudeyi twe mukangango wari ufite imyaka mirongo ine n'ibiri mu mwaka w'igihumbi na kane na serekezi tuwe twa juliyene mukabutera wari ufite imyaka mirongo itatu itandatu muri jenoside bazanye utujerekani tubiri twa lisansi serekezi tuwe yamenye lisansi hafi imbere y'igaraje ahita atwika uwo munsi hafi abantu bagera ku bihumbi birindwi seri kizito yari afite lisiti banditseho hakurya kugenzura ko bose bapfuye ku itariki makumyabiri n'eshanu mu mwaka w'igihumbi kimwe na kane umuyobozi w'interahamwe z'isovu emanwere rekeraho wari umwungirije gaspari rusanganwa ariyasin nyiramatwi n'izindi nterahamwe bagarutse kuri monasiteri kwica abatutsi bahasigaye bari bihishe imbere mu kigo cya monasiteri seri jire turude na seri kizito baganire na rekeraho bamubwira ko abakize izo mpunzi kuko ngo nta biribwa bafite byo kubaha impunzi zari ingenzi ariko se hejire turudu itegeko ryo kubica uwo munsi ntera yamwe zihishe abantu babarirwa mu gihumbi hasigaye gusa abagera kuri mirongo itatu b'umuryango b'ababikira b'abatutsikazi bo muri muri minisiteri se hejire turudu yashyizeho igitsura cyinshi bagenzi be babikira abategeko kwirukana abantu babo ababwira ko niba batabikoze bacyo bose bari bwicwe kandi n'ababikira b'abatutsikazi bakishyuranwa nabo ababikira barabyanze ku itariki ya gatanu gicurasi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane se hejire turudu yand ruremeshe Jonata amwandikira ibara uyu we kuza kwirukana abo bantu iyo ariyo ya konsulatamukangagwa witaga selesheje turude nticyumenyetso gihambaye cyasigaye mu mateka ese kigaragaza uburyo jenoside yakorewe abatutsi yashyizwe mu bikorwa n'ingeri zose z'abantu kugeza no kuyihaye imana baba bikira iyo ariyo tugiye kwigarukamo kiganiro ijambo ku rindi uko yanditswe na selesheje turude yandikira buri umuyesire ruremeshe jhonata iyobora ariyo witeye irya impamvu kwitabaza ubutegetsi bwana buri umuyesire wa komini huye butare bwanaburgumesitri muri ibi by'umweru bishize hari abantu bagiye baza muri monasiteri y'isovu ku buryo busanzwe ari abashyitsi bamara iminsi akenshi itarenga icyumweru abenshi bari muri za misiyo abandi baje kuruhuka cyangwa gusenga aho intambara yuburi igatera igihugu cyose hari abandi bagiye baza ku buryo butunguranye bakaba bose bigundiriza kuba hano kandi buryo na buke dufite bwo kubatunga darilegarite nkabamaze iminsi narasabye ko ubutegetsi bwa komni bwaza kubaho itegeko ryo gusubira iwabo cyangwa ahandi bashaka kuba kuko hano muri monasiteri nta buryo nabuke tugifite ndasaba nkomeje ko mwadufasha nibirenze tariki ya gatandatu zukwezi kwaau ibyo bitarangiye kugira ngo imirimo monasteri isanzwe ikoreye ikomeze nta mitima ihagaze tubaragije imana mu masengesho umukuru w'urugo seetrud conslatamukangango niwe washyize umukono kuri tangazo ugusaba kwa sde kwashyizwe mu bikorwa rwose kuko ku itariki ya gatandatu gicurase mu mwaka w burgomestre ruremesha yazanye na police n'interamwe bicizo mpunzi z'abatutsi zikabari nazo za nyuma zari zisigaye kuri monastere y'isovu n'ukuvuga ko zishwe ku munsi Serge Retrude yari yasabye burgomestre ruremesha ko yabamukiza kugira ngo monastere yikomereze imirimo yayo urubanza rwa Serge Retrude rwabereye mu bubirigi mu mwaka wa 2021 rwagaragaje ko Serge Retrude ubwo rewa agenda gaherika intera hamwe byumba abatutsi bari bihishemo muri monastere mu batutsi bishwe isovu Harimo imiryango myinshi yabahari nabo bari biganje hafi ya monastery aba bose barimburanywe n'imiryango yabo kandi abatari bake barabakoze ba monastere y’isovu imyaka myinshi bamwe mu bicanyi bafatanyije babikira ari bo mu majire turudena na make zito mu bwicanyo bw’isovu barimo ajida emanuele rekeraho joseph habyarimana ahungiye mu bufaransa ari rusangamo amatwi nyundo inosa piyeri rushyana Maniraho Jean hojein etsine rugombye umugabo teonesite kagina joseph bizimana wari wa Komini huye mukuru wabo ku rwego rwo hejuru akaba urugumesi ruremesha Jonata Serge Retude yakatiwe igifungo cy'imyaka 15 mu bubirigi naho Serge Kizita akatirwa igifungo cy'imyaka 12 aho bekira bombe barafunguwe bakaba baba muri monastery ya Maredre mu bubirigi ariko nyuma yo gufungurwa Serge Retude yatangije ibikorwa byo kwibasira bacitse ku icumu rya genocide batanze ubuhamya mu rubanza rwe kuko nyuma yahafunguriwe Uyu Serge Retude yasuye muri monastery ya Bikira ba Benedictine ahitwa Maredre mu bubirigi ni hafi y'umujyi wa na mire mu bubiri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani abifashijwemo n'umunyamakuru w'umufaransa witwa Jerome kastaride selesheje tude yanditse igitabo yise rwanda miliyoni efu saa katoro veka toruze rapa howo de selesheje tude gipfobye ya jenoside yakorewe abatutsi kinenga imikorere y'ubutabera kandi kibasira cyane abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi bagaragaje uruhare rwe muri jenoside isovu harimo n’ababikira bagenzi be bagize ubutwari bwo kumushinja iyi myitwarire idakwiye ya sejeje turde cyane kugeza no muri bagenzi be umwe muri bo ni kayita siberina dete ubanye na sejeje turde muri munasteri sovu amaze gusoma igitabo cye yafashe icyemezo cyo kwandika ubuhamya agaragaza ukuri ko ya jenoside muri rusange n'uruhare rwa sejeje turde mu icwe ry'abatutsi sovu by'umwihariko ko kudakwiye gusibanganywa bimwe mu bikubiye mu buhamya bwanditswe na kayita siberina dete ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka wa bibiri na cumi n'icyenda nabyo tugiye kubigarukaho muri iki kiganiro kuko ubwo buhamya ubwabwo ni igihamya gihambaye kandi gishinze mu isi amateka azasigararana ku ruhare rwa selesheje trude mu gutsemba abatutsi b'isovu iyi nyandiko y'ubuhamya iteye hirya selesheje trude reka ngira icyo nkubwira ku byerekeye n'igitabo wanditse birababaje cyane ko nyuma yo gufungwa hafi imyaka irindwi wasohotse muri gereza ntacyo uhindutseho ubundi baravuga ngo ugira neza wigendere neza uzayisanga imbere reka kubeshya imana n'abantu reka kubeshya isi dusubize amaso nyuma turebe ibyabaye isovu impunzi zatangiye kuhagera ku itariki ya cumi na karindwi z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda yo gufasha impunzi wowe ugahitamo kuyifungirana impunzi zikicwa n'inzara ibuka kandi imvura yaguye ku itariki ya makumyabiri z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe magana gukingura ngo impunzi zugame seresikoro yashatse mfunguzo arafungura ngo ubuga murangije uramutonganya seremekitiride yararize cyane aravuga ngo ibyo dukora imana izabitubaza nibyo rero wabajijwe mu rukiko muri bibiri na rimwe ese ko wiyite umwere esanse yatwitse abantu muri santire do sante yaturutse he abadamu wo mu mudugudu bavugiye mu rukiko ko ari wowe wazanye iyo esanse serekeza itagacanike ibiri gatwika abantu b'inzirakarengane intera imwe zigakoma amashyi ngo bashe icyo ibacu baratugobotse hongera wibuke induru no byavugiye isovu amasasu gerenade bisimburana umuntu yifuza uwo wamurase akamubura abantu batemaguzwa amashoka n'imipanga wowe wigeze na rimwe ubaza kominote ngo dukore iki mu gitondo tariki ya makumyabiri neshatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na kane uravuze ngo duhunge kane ngo ntihagire ukuramo indangamuntu ngo ayerekane dusohotse tugeze kuri bariyeri niwe wakuyemo indangamuntu yereka intera hamwe ariko imana yakinze ukuboko ntihagire undi wabaze indangamuntu turakomeza turagenda tugeze ngo ngoma nyuma y'iminsi ibiri dushaka gutaha ureba ukuntu wavuganye n’abasirikare bagashira amasaha abiri buri wese byamuteye ubwoba ibuka tugarutse sovu ku itariki ya makumyabiri na gatanu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe rekerahore shefu w'intera akadukoresha inama muri sale ya hoteri dore amagambo yavuze aba bantu babahungiyeho ngo bahishe muri parafo cyangwa muri kave kuko nta muntu wese uba ubambaza kandi ntabwo aribo bazagarura ingoma amantutsi amaze kuvuga ayo magambo yongeyeho ati ikizaba ibemeza ni uko ntazagaruka kubareba kuki mu gitabo cyawe cyanditse ngo sobanure uko byagenze muri iryo joro ryo ku itariki makumyabiri n'eshanu umwaka w'igihumbi na kenda mirongo cyenda na kane uwo uti bwira abasaza basohoke bajye mu mirambo bajye kuryamamo imodoka iza gutwara imirambo banaga mu hanyuma bazasohokamo bagende ese kuko ayo ni amagambo y'umuntu wubaha imana ubwo buzima twakomeje kubamo kugeza ku itariya ya gatandatu z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka gitondo tumaze gusenga wavuze amagambo mabi uti aba bikira bafite abantu babo babahungiho ndabasaba kubasohora ku neza batabikora tukabasohora ku mbaraga za leta ni byo wakozerera abantu baga kuri batanu urabasohora ngo bicwe ndibuka basaza bangiye babiri uwitwa gatete dewe na palaside seti ndibuka papa wa sere forotinete na mama we hamwe na murumuna we ndibuka papa regine na mama we ndibuka shantari n'umwana we kirisipe ndibuka Mari n'abana be bane ndibuka cndare murumuna wa sere terese mukarubibi ndibuka papa wa sere berendette nyirandamutse na musaza we na murumuna we abo bose imana ibaho iruhuko ridashira ku cyo amagambo avuge muri egerize utayasuye mu gitabo cyawe wanditse uvuga ko ugeze muri gereza warize cyane none se twe twari zangana icyo abantu bacu babasohora bagiye kubica isovu twagize abakiriya babi cyane barimo seregeri turude na sere kizito ariko kandi twagize n'abakiriya beza cyane bababazwaga n'ibyabo babiri bakoraga urugero sere reberata ntabwo ari mu bicwaga ariko ubabona agababaye cyane na sere murekitiride sere reberata yihishe abantu muri parafo akajya abaha amazi n'ibiryo noneho seregeri turude abimenyera basohora baricwa ndibuka sere eri mirinda yari umubikira mwiza yarasengaga cyane kandi imana yamwerekaga ibizaba mbere ku buryo umusanyi rero aramuhaye uruhushya rwo gutunga sesakerema cyangwa se isakaramintu ritagatifu muri shambure ye ibuka inzira twanyuzemo duhunga tugeze muri santara afurika wanditse aritike rivuga iti hapurere mashete rosiyeri serabo ibyo wanditse mu ntara isomye ni ibinnyoma gusa waravuze ati twaricaye n'ababikira tuganira ku byabaye dusabana imbabazi turahoberana ubu tubanye neza ese kuko ibyo byarabaye niba byarabaye byabereye he ibyo biba kandi ntabwo twari kugana inkiko zo muri berijike twarakomeje turahunga tugera maridire minisiteri yashinze isovu ntiwigeze ureka turuhuka ahubwo wahisemo gutatanya bashyira muri za minisiteri zitandukanye kugira ngo usibanganye ibimenyetso ngo ibyo wakoze na sere kizito bitazamenyekana ariko ntabwo imana yabyemeye umaze kwikuraho abakiriya abakuru bose usigaranye n'abana bato nibwo wabandikishije ngo bavuga ibyiza wakoze muri jenoside wifashijwe na mary aloize umudagekazi umwandikaga ibyo mushaka mubijyana mu rukiko muri berijike ibyo mwandikishije babikira bato na mary aloize nibwo ibyo byaje kugukoraho mu rukiko rwabaye muri bibiri na rimwe uribuka umucamanza kubaza icyo wari ugamije wandika ibyiza wakoze ko nta muntu wari wabikubajije wabuze icyo usubiza ndibuka sere domiti uramubaze ibyo yasinye niba kuko ariwe wabyanditse yasubije agira ati “Nababwiye mu kinyarwanda ubwo bongeragamo ibyo bashaka bakaduha tugasinya mbere aroze niwo wandika agafatanyije na sere jiretrude none se kuvuga kuri umwiribwe byose wabigegamo ushaka iki icya kabiri abo bataha mu rwanda ugasigarana na serekezi uto mwenyine kuki kimuta hatashye kandi uvuga ngo ntacyo wishinja seri domitiri ubuhamya yatanze yavugishije ukuri kandi yashoboraga no kwirukanwa kuko yari akiri mu babikira bato tukiri mu rukiko rero ndibuka ubuhamya bwa seri soranje avuga umwana wa guhungiye muri kure cyangwa se mu mwenda wa bikira wari wambaye wa move ukamujugunyira intera hamwe uwo mwana wa twese turamwibuka ariko uyu mubikira seri soranje nawe wisobanuye neza mu rukiko uribuka nsaba gutaha mukambwira ko bidashoboka kandi guverinoma iriho itazemerwa yaremewe rero wakugeza mu rwanda ngo urebaho perezida wacu agejeje igihugu uba warahabwa imidari hirya no hino y'imiyororere myiza wowe uracyari mu byambere y'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane hamwe n'abaguhindura umwere harimo padiriringuye neza venuste atarigeze agira isovu muri jenoside irakugira umwere ushingiye ku ki reka rero nk'ubwirukuri aritike rwandiki banki muri santarafurika apulere mashete rusiyeri selabo hamwe no kugurisha munasitiriya komite itabizi ibiri mu byatumye dufata umwanzuro wo gutaha mu rwanda ngo tubohoze sovu seresikolo na marie bernard twari muri consel twaratowe na komite twagombaga rero gutaha ngo dushyire uko urahagaragara kuko guca muziko ntigushye igihe twasabaga gutaha umwanzi kwishyura itike y'indege ariko mwibagirwa ko imana ishobora guca inzira aho itari tumaze gutaha tugeze kwa musenyeri gahamanyi twasanze fax wanditse umusaba ngo ntatwakire nawe warasubiza ati umubikira usaba umusenyeri gukora ubugome mu rugo rwe ni mu ntoki ese ubundi wari uzi ko twatashye tutaravuganye nawe twari dufite n'urwandiko rutwemerera ko azaducumbikira kandi akadufasha kubohora sovu kuko rero yarabikoze afatanyije na musenyeri mu igi ferisye turabashimira ibyo badukoreye byose kandi imana ibahe uruhu ridashira tukiri kwa musenyeri gahamanyine bw'imana yatweretse ikimenyetso gikomeye tubona ibaruwa yawe wanditse utanga abantu bacu ngo bicwe hari mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda na gatandatu mu kwezi kwa mbere iyo baruwa yawe yabaye ikimenyetso siyemusiga ari nayo urubanza rwawe muri burijike muri bibiri na rimwe nyuma y'ibyo byose ugatinyuka kwiyita umwere ntuzibagirwe na rimwe ko igihe sikurana mari bernard bashakaga kubuhoza Sovu wowe washakaga kuyisenyura undungu yimurire marone muri berigike aba bikirabisova babaye intwari banga kugumana nawe bahitamo gusubira mu rwababyaye bimaze kubakomerera mwohereje Pere perecomble ngo dukure kwizima tureke kuvuga ukuri ntabwo rero byari gushoboka kuko tutari gucecika hejuru y'amaraso y'abacu dore uko naganiriye na Pere perecomble mugomba gukora uko mushoboye seregeri turude ntafungwe kuko byaba ari sikandari kuri kiliziya nange ndamusubiza ni ese abapfuye mu bavugaho iki ko mu n'umuntu ushobora gufungwa ko mutigeze mwamagana jenoside yakorewe abatutsi nibura mu bigaragaze no mu nyandiko na bo rero arasubiza ngo ariko zitwe twabishe nanjye nange ndamusubiza ni yegusimwa ariko nabo baremwe mu ishusho y'imana kandi nta sikandara irenze gutemera abatutsi muri kirizaya cyangwa kwibasenyera hejuru uwo mupadiri twatandukanye tudashoboye kumvikana na gato reka ndangiza nshimira babikira abiso ava batashatse kubakira ku minota yabo ku kinyoma umuhamya wo kubivuga kuko bose nakuriki ibyo batangarije urukiko ndangije nshimira buri wese wagize uruhare ruto cyangwa se runini kugira ngo sove isubirane ubuzima ndashimira madamu nubake ibyiza dukora imana izamuka karindwi ndashimira cyane musenyeri gahamanyuye ducumbikiye umwaka wose imana imwakire mu bayo ndashimira cyane umukuru w'igihugu nyakubahwa paul kagame nabo bafatanyije bose kubohora igihugu kuko iyo batitanga nta muntu wari kurokoka imana ikomeze mugende imbere mu byo akora byose bikorewe kigali kuwa gatanu kuza bibiri na cumi nicyenda kaita siberina dete niwe washyize umukono kuri ubu butumwa nguko ko umubikira ka birinadete ku mugaragaro yongeye gushimangira uruhare rw'umubikira mugenzi we Mukangango wamarishije abatutsi bisovu mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi nkuko twabigarutseho ku itariki ya gatatu gicurasi mu mwaka w'igihumbi na kimwe mirongo icyenda na kane mu mugambi wo gutsemba abatutsi bose ntihasigare n'uwo kuba ari nkuru habayeho bumwe mu bwicanyi bwakorewe abatutsi muzaho zari za perefegitora za cyangwa ubunabutari uwo munsi abatutsi biciwe kuri muri Rusizi adpr gihundwe yubatse mu karere ka rusizi mu murenge wa gihundwe akaba ari naho hatangira itorero rya adpr mu rwanda muri mata w’umwaka mwaka w'igihumbi kimwe na kenda mirongo cyenda na kane mu rusengero rwa adpr gihundwe no mu rwunge rw'amashuri rwa gihundwe hahungiye abatutsi bari baturutse mu zabukomini kamembe na kimbo gahitwa nyakanyinya mutimasi Murangi na ruganda abatutsi batangiye guhungira igihundwe ku itariki ya cumi na kane z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda na kane nyuma ya saa sita nka saa cyenda ariko ubuyobozi bw'itorero bwari bwabanje kwanga ko abatutsi binjira mu kigo ariko butangiye kwira abaje kubareka abarinjira bukeye bwaho intera mwe zarinjira zicamo umututsi umwe ziragenda perife bagambye ki emanweli wa cyangugu amaze kumenya ko abatutsi bahungiye muri adepere igihundwe no mu rwunge rw'amashuri rwa gihundwe yaje kubatwara abajyana muri stade kamara mpaka babeshye ko ariho bazacungirwa umutekano ntabwo bahise babyemera kuko bari bazi ubugome bwe ku itariki eshatu z'ukwezi kwa gatanu muri uwo mwaka w'igihumbi kimwe na kane nka cyenda mir ni abanyeshuri batatu bigaga igihundwe bagiye guhuruza abajandarume haje abajandarume batatu begeranyiriza abatutsi bari bahungiye mu kigo babahuriza mu gikoni cy'amashuri barabarasa banabateramo za girinade uwo munsi hishwa abatutsi bagera kuri mirongo 40 ubwo abarokotse bahungiye hafi ya sitade n'ahandi jenoside yakorewe igihundwe yihagarikiwe n'abayobozi ba gisivile n'abasirikare barimo pelefe bagambiki emmanuel superfiteodori francois majoro jandarume majjandarume munyarugerovinsa leto na samu imana ishimwe christophe nyandwi bisenga imana irize thomas mubirigi pasiteli nsanzu urwimo joseph n'umuhungu we nsanzu urwimo jean pasiteli remesha simewi uruhire mu rwanashyaka pasiteli serumba bareberaho bantu ari rilipa simewi nshamihigo wakatiwe igifungo cya burundu na tipi ayi ara seli rubera nziza mariko ndorimana paul wari procre cyangwa ugu n'abandi umunsi wa tariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi kimwe na kane kandi abandi batutsi biciwe ku irambiro muri nyanza ku irambiro ni muyahoze ariko minni muyira segitari matara muri serire rugunga uba uri mu karere ka nyanza mu murenge wa kibirizi mu kagari ka kera mu mudugudu wa rutete kuva jenoside yakorewe abatutsi itangiye mu gihugu ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'igihumbi kimwe na kane ntabwo yahise hagera abafashe igihe cyo kuhicengeza no gushishikariza abaturage kubyumva ndetse no kuyikora mu gace k'amayaga by'umwihariko mu murenge wa kibirizi jenoside yakore we abatutsi yatangiye gukorwa mu matariki ya 19 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka ni nyuma y'imbwirwa y'imbwirwaruhame perezida sindeku bwabo yakoreye ibutare avuga ko abantu bigize abantu ibindeba ubwo abatutsi batangiye guhigwa bukware kwicwa no gutwikirwa ndetse no gusenyerwa no kunyagwa ibyabo ubwo bahise batangira gukwira imishwaro gutatana kwihisha no guhunga kuko bari batereranwe n'abaturanyi guhiga bukwara abatutsi byarakomeje ariko bigeze hagati abicaye ntibayobyi uburare batange amatangazo ko hatanzwe ihumure ko abagore n'abana cyane cyane b'abakobwa batagomba kwicwa kuko ahubwo ngo bazabarindira ku ibambiro ibyo byatumye bari bafite aho bihishe basohoka maze bose bajya ku ibambiro ndetse bamwe bambika abana babo b'abahungu udukanzu tw'abakobwa kugira ngo biyoberanye kubera ko bagiye ku ibambiro bazi neza ko bagiye kuharindirwa umutekano byageze ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi na cyenda mirongo icyenda na kane hari umubare w'abagore n'abana basaga magana ane mirongo itanu na bane bahahuriye ubwo muri iyo minsi y'ubuzima bwo ku ibambiro abicanyi barazaga bakarubana nabo bashaka bakajya kubica abandi bakajya kubakorera ibicarubozo bakorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina harimo no kubagira abagore babo ku gahato abicanyi bamaze kubona ko umugambi wabo wagezweho uko abagore n'abana bahurijwe ku ibambiro ubwo bacuza umugambi wo kuza kuhabicira ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatanu muri uwo mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane abicaye baje bafite intwaro gakondo z'ubwoko bwose bambaye amakoma bavuza n'amafirime bagota ku ibambiro hose batangira babanje gucuruza ababyeyi babambika ubusa kubasambanya ku gahato kubabwira amagambo mabi harimo nk'ubwira hasi bwanyu n'agasuzuguro kanyu bwibone n'ibindi barangiza gukora ibyo bakora bakabatema bakabajugunya mu musarane bamwe na bamwe batarahwana ubwo no kubica byakorwaga mu byiciro bijyanye n'imyaka habanjemo abana hakurikiraho abakobwa n'abangavu abakobwa bigiye hejuru akurikizwaho abagore bamajigije n'abakuze ubwo ibyo barabikoze muganda w'umunsi wose ariko mbere yo gutangira kubica barabanje bica umusaza nzarambadioniz wari ukuze cyane bari barasize babishaka ngo azasigare ari icigisho cy'uko umututsi yasaga niyo babanje mu musarani ngo bivure umwaka w'amaraso y'abagore n'abana b'abatutsi atazabasama rukumbi umbi wiciweho ngaho birumvikana ko mu gihe babonye interhawe zambaye amakoma bafite intwaro gakondo bavuza n'amafirimbi bagabwiho igitero bagize ubwoba bwinshi bamwe bagerageza gucika no kwirukanka ariko bakabirukankana bakabica abandi bakabagarura ubwo abandi baba bafite intege nke bahebuye rwaje bakomeza gusenga ubwo rero barishwi karava bakira urupfu bariyakira ku buryo abenshi batemwaga ariko ntibatake bagapfa nk'intama abagize uruhare muri ubwo bwicanyi harimo safari jean bosco wari umugenzi w'amashuri muri Komini y'intyazo akaba umuhungu w'umucuruzi ukomeye cyane witwaga mu biyi atanazi niwe wari warazanye mdr muri ako gace nyamaza guhinduka mdr Power. wiyegega gufata amasomo yuko bazakora jenoside kwa bandura kuruhuha mu bugesera yarafunzwe aho afunguye ahese atorokera muri malo aho ariko nabo bavukana undi ni kageza jean paul muscny nawe wari umucuruzi akaba ari mu bantu bayoboraga ibitero undi yitwa rudali felix nawe yari umucuruzi akaba ari mu bantu bagize uruhare rukomeye hanyurwa imfura antoine n'umwishyu wa senteko ubwabo theodore akaba ari umukozi w'amasuku mu rukiko rwa kantu rwa Nyamiyaga nawe ari mu bantu bari mu bitero ndetse we igitero cyo kumuyira mirenze n'abahungu be bari impunzi nzu z'abarundi bari bashyushye cyane mu bwicanyi dore icyima afrodisiye aho uzari burigade wakomeye n'intyazo ntabwo ya siriveri umwarimu muri serayi ariko aribwo kirangiza amashuri niwe wazaga guhitamo abakobwa asambanya nawe yari mu bagega gufata amasomo kwabandura ku ruhuha mu bugesera n'umwana wari intera y'ibigesera yariri imirwano n'inkotanyi ari kumwe n'izindi ntera y'amwe bazanye gashushuwe lnest n'umwarimu wagendaga indangururamajwi ari mu modoka abwira abantu ko hatanzwe ihumure kandi abashuka hari kandi rwiza nguga bazanye iki antoine n'abandi hari n'uwari umwana witwa mumpfurakaba umwuzukuru witwa rutare wasambanyije abana bangana aranabica yarafunzwe afungurwa mu bana kuko yari afite imyaka icumi y'amavuko gusa nanone kandi ku itariki ya gatanu gicurasi mu mwaka w'igihumbi na kimwe na kane jenoside yakorewe abatutsi yarakomeje mu gihugu cyose ikomezanya umugambi karaho ubutaka wo gusembaho abatutsi bose ku buryo hatagombaga gusigara n'uwo kuba inkuru uwo munsi kandi guverinoma yabica yashyize imbaraga mu kwihutisha ikorwa rya jenoside bituma Aba abatutsi bari barokotse bicirwa isovu muri perfegiturayabta ubu bukangurambaga bacishijwe kuio tm yatangaje ko ic ry'abatutsi basigaye rigomba kwihutiswa kitakia na kane radio tm nyjieho ubutumwa n'ibiganiro byinshi bikangurira abategetsi bose baba ba politiki bahtpw aolisiamoi interhamwe n'impuzamagambi gushyira imbaraga mu kwica abatutsi ahantu hose bari ubwo butumwa bwakurikirwaga za simoni bikindi zigenewe gushyushya imitwe y’abicanyi abanyamakuru ba eriteremu kandi bashyiragamo ubutumwa bavuga ko buvuye hirya no hino mu gihugu bishimira ko bishaho bitaga ibyitso by'umwanzi ni ukuvuga abatutsi abanyamakuru babishyushyemo cyane ni noheli hitimana habimana Kantano valeriya bemere na gaspar gahigi mu rurimi rw'ikinyarwanda mu rurimi rw'igifaransa abanyamakuru ba eriteremu bahamagariye kwihutisha ijisho ry'abatutsi ni emmanuel nkomati philippe mbirizi jawelle Hakizimana na george rugiyo elite mu yunganira na radiyo rwanda mu biganiro byayobowe na jean batiste ba mwanga no mu butumwa butandukanye bwatanzwe n'abanyamakuru b'intagururwa ba radiyo rwanda barimo flodware ntawe urikura hatari augustin focasifashaho robert simba n'abandi kuri uwo munsi kandi umuryango mpuzamahanga urengera uburenganzira bwa muntu yumanilayiti wodi wasohoye itangazo ryamagana ibiganiro elite mahitishaga kuri radiyo bihamagarira kwihutishwa ry'abatutsi hirya no hino mu gihugu rero mu buryo bw'ujiciro buzuri hambaye n'umworo ntagereranywa abatutsi batagira ingano bo mu duce dutandukanye mu rwanda nkuko natugurutse muri iki kiganiro barishwe kandi bicwa nabi ndetse bapfana agahinda gahambaye ko gupfa nta kiringira bafite kuko leta yakabarinze n'iyo yabamaze abaturanyi bakamye nibo babishe abatutsi bapfanye intimba ihambaye abo bose rero uko bari mu ngeri zose bazahora bibukwa nk'inzira karingana ibihishwi bazira uko bavutse gusa abangaba bateshejwe agaciro mu buryo bushoboka bwose barashinyagurirwa bihambaye ariko uyu munsi tubugarutseho mu kubasubiza agaciro bambuye nk'abantu kandi amateka yibagirwa, kuko na jenoside <muchos> bakorewe izagwa mu mateka isa nk'ikintu kibi cyabayeho mu mateka ikiremwa muntu kandi iri gusaba abatutsi bishwe ntabwo u rwanda ruzabibagirwa ariko nanone n'ababishe nabo amateka azagumana ubugwari bwabo bwo kwica inzara kandi ingano zitaba arwanya z'abanyantege nke niyo mpamvu amazina yabo nayo azakomeza agarukwa nk'uko twabikoze muri iki kiganiro nk'abahemukiye u rwanda ni uko nsoje iki kiganiro rero nshimira mu mwese twabanye hasigaye naho utaha mu bindi biganiro byacu byinshi mwakurikiye muri iki kiganiro twabivanye mu gitabo cyiswe rwanda igihumbi magana cyenda na rimwe na kane itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi wa jenoside yakuri abo batutsi mu rwanda cyashyizwe hanze n'icyakuzari komisiyo yo kurwanya jenoside senlig mu kwezi kwa gatatu mu mwaka rimwe 2021 uwubategura iki kiganiro mwakurikiraga n'ibizima na christian naho giye wakibagijijeho nitwelike safari mwakoze cyane imana ibarinde mashuri nayarangije ndetse ubunakazi nakondagafite ndetse tumukaza nari mfite kubatetesha mu masaziro ariko ntibyangundiye ese ubundi papa waneganyiriza gukira